Wowe utumbaza iki? Tubabeshye ngo ufite inganda kandi ufite inganda y'imodoka nini rwose, uze kuza mbikwereke. Kanze njye gusura wa mukire wanjye tujya tuvugana, mubyeyi, tujyane gusura ya sitasiyo yacu. Ngende njye kumubwira, njye kumusura byiza. Niwe Satani, reka mbwire Satani. Ubu niyemera ku bashezi ngo ndi umukire, kandi ibintu biba byaranzambye, nayura n'amenyo agatakaza. Ariko sha, nze nanjye ngende nkihambireho nkibeshye, ariko sha n'ikibazo amafaranga Uranyishyura, urabeshya, nimba gusanga mo amafaranga yanjye ntabwo mburana nawe. Bimeze bite? Urugaga, yewe muze tumukire, turi aho ngaho sha. Ko ndeba se washagaraye, uri mu biki? Wa muntu wemba nashagaraye sha, ibitekerezo biba byampaye imasoro inyimageragere, ibiki n'ibiki, imishinga yanjye iba yapfuye yapfapfanye. Sha, kuba umukire ni ibintu birushye, ntabwo bifite, ahubwo tuganira ukuntu tugiye gupangana business tukagura ziriya nganda. Yego, mbwira rero ibyo bya business by'inganda. Ubu ukuntu rero tugiye kubigenza, imasoro mfite y'uruganda hariya na i Kigali, mfite uruganda na hehe na hehe, ni Kayonza na ni Rwamagana na Ntuza ni Rwamiko na hehe, mfite y'uruganda. Ndashaka ko twifatanya izo nganda tukazizamura neza. Numvishije ari inganda 10, 5 ukazikoresha, nanjye 5. Niko bimeze. Nta ribi, tugiye gutangira amafaranga tuyakata. Amafaranga tuyakata. Ubwo nunzajya nkoresha 5, nawe ugakoresha 5, ubwo ngubwo uzajya umpemba angahe? Umva rero, noneho nukoresha 5 nanjye nkakoresha 5, kuko inganda niyo izajya nubatse, nzajya nkuhamo, nitwunguka 2 nzajya nkuhamo 500. 500? 500, mfata 1.5. Nabireka. Basi noneho nzajya nkuha 1 nanjye mfata indi. Miliyoni 5. 5, nitwinjira 5 nzajya nkuhamo 1. 2.5. Ayi, 2 wamuhirimbire, urareba utaba undenganyije. Reba njye, reba gufata ibibanza nkabisiza, nkazamura, nkagira ne nkashyiramo n'imashini zikabikora, none ngo wowe ngo 2.5, njye sinabafasheho iki? Nimba atari byo, ubwo urabireka. Oh, ariko wagize 2, ngo ugire 2. 2 zonyine? Okay, nta rindi ndazivuga. Ndazemeye. Ese ko wari uri kumbwira ngo hari telefone ufite, ngo bari barimo kugutesha umutwe, iyo telefone iri? Cyagihe nari ngeze mu nzira sha. Ah, rwanze no kuva mu mufuka, ariko ndumva. Ko ntayo mbonye se? Iyi nyereke. Zana hano turebe. Aka niko gatelefone wavuga? Tugenda wowe n'umukene. Ariko se utu uzuza telefone do, aka gatelefone. Ntabwo abakire ariko kandi bakoresha za touch bazishyize ku muriro. Genda, uri umukene, ntagira icyo wongera kumbwira. Ntabwo ndi umukene sha. Reba inkweto rwambaye. Njye izi nkweto ko naziguze miliyoni 500, uruganda. Inkweto hano mwana. Timba. Timba ya aya, ariko yanjye niyo irenze wana. Ese wa mubosi andimo amafaranga, mpa amafaranga yanjye 50. 500,000 se? Oya, ni igiceri 50. Igiceri 50 ni iki bari kukwishyuza ko? Man, kubera ko ari kuri banki, man, yangurize, ninjya kuyabikuza ndayaguha. Ntabwo nayaguha kuko nanjye wazanyambura. Kandi ntugomba gutaha utampaye amafaranga yanjye, izo ntoryi ndazivanamo. Iki? Izo ntoryi. Ase igiceri cya semani nicyo uri kuvugiraho amagambo angana nacyo? Ntabwo uri butahe mu rugo utampaye igiceri cyanjye. Ah, asha mwana. Wowe wenyine uri bukwice nawe. Uranyica umbaza iki? Kuki wabeshye ngo ufite inganda kandi nta? Mfite inganda y'imodoka n'ibiki rwose, uze kuza mbikwereke. Ahaha, ibyo ni amakabya nkuru, urabeshya nakuvuma. Reka gasi. Niwe Satani. Mpereza amafaranga yanjye y'imodoka zanjye. Akira n'agatelefone kawe nari nakakwibye. Reka mbwire Satani. Wowe ngo unyime Reka mbwire telefoni. ntuze we. Mpereza ni telefone yanjye, mpereza amafaranga yanjye nanone y'imodoka zanjye. Nayaririye. Ayaririye imodoka nawe, imodoka zanjye nizo bidakurira se? Twavuganye ku kwezi, twavuganye ku kwezi, ugomba Ako se mba niriwe munsi y'imodoka zawe, nako ku modoka zanjye, warangiza ukaza kunyishyuza? Umva nuko imodoka ari izanjye n'izawe se? Ko imodoka ni imodoka zawe, nako imodoka yanjye no mu nganda zawe, nako zanjye ziri hahandi, ko mba naziriwemo. Uyu muntu wamuhaye akazi ko gutwara imodoka afite inganda? Inganda zijya he? Inganda ni izanjye, urumva? Ntibisobanura n'ukuntu yabaye kumwe. Ukuntu wambaye nk'umukire, ahubwo kaze nkwereke rero ukuntu nabaye n'igisore, kamwambike n'ikote ryanjye urebe. Wamubona aje naryandikaho ngicunge neza muhinzi ya shari rarenze ujye wabona, ariko njyewe mbona Ariko se- ibyuma. Bose nawe umwana we wenda twanavugana. Nawe uza nguha akazi bakintu. Kasi njyewe ntabwo nshaka mwana wawe, ahubwo uno mugabo niwe nshaka ko. Tuzamera nk'aka kagabo karya amafaranga ni karayika. Ariko se Nyine kareke ngaho, tunasigaye tubivugaho, uba wigiye ndeye ntaribi mwana. Sawa, ikote ryanjye. Ntabwo ari gusa. Nta kintu umukiriya yambara upfa agasake yambaye. Ati mwana, rero ababeshyi Mwice nk'ako ku gakote.